Twongeye kubaha ikaze mwe mudahwema gukurikirana Trade News, aho tugenda tubagezaho amakuru agiye atandukanye abari kuvugwa hirya no hino mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye. Aho amakuru muri aka kanya tugiye kugarukaho hari amakuru ari kugenda agaruka kuri platform zigiye zitandukanye ziri hirya no hino, aho drone zigenzura umutekano nk'uko bisanzwe, nk'uko twe tumenyereye izindi za kamera ziri mu muhanda, aho tugizigenzura umutekano ndetse n'ibikorerwa mu muhanda ku bijyanye n'ibinyabiziga, aho muri aka kanya haje ikoranabuhanga rya drone. Ikaze mwebwe mudahwema gukurikirana Trade News, aho tugenda tubagezaho amakuru agiye atandukanye ari kuvugwa hirya no hino mu bitangazamakuru kuri za social media zigiye zitandukanye, kuri YouTube ndetse n'ibitangazamakuru byandika. Aho uwo mu karaka kanya tujye kubagezaho inkuru y'igihe.com, aho igenda ibagezaho kuri drone zicunga umutekano mu muhanda, aho polisi y'u Rwanda yasobanuraga iby'izi drone zikoreshwa mu muhanda zicunga umutekano. Polisi y'u Rwanda yatangaje ko muri 2025 izatangira gukoresha ikoranabuhanga ry'indege nto zitagira abapiloti zizwi nka drones mu gucunga umutekano wo mu muhanda no kugenzura ibyaha n'amakosa yo mu muhanda. N'imbaraga zikomeje gushyirwa mu kwifashisha ikoranabuhanga mu nzego zitandukanye. Ubu hashize imyaka irenga 5 polisi y'u Rwanda itangiye kwifashisha kamera zigenzura umuvuduko muri gahunda yo kurushaho kwimakaza umutekano wo mu muhanda hifashishijwe ubwenge karemano artificial intelligence. Kuva kamera ya mbere yashyirwa ikanzenze mu karere ka Bugesera muri Nyakanga 2019 itanga umusaruro. Iki gikorwa cyakomeje polisi y'u Rwanda ishyira izindi Nyagasambu, Kamonyi, Ryabega na Kinyinya na Kanyinya. Kuri ubu izi kamera zigaragara henshi ku mihanda yo mu mujyi wa Kigali no mu ntara z'igihugu. Ubu hagiye kongerwaho drone. Hari amakuru hagera kuri Trade News ageza ku izi drone zigiye gutangira gukoreshwa zishobora kuba zari zimaze igihe zigeragezwa mu karere ka Musanze mu ntara y'Amajyaruguru y'u Rwanda. Mu kiganiro cyihariye n'umuvugizi wa polisi y'u Rwanda ICP Boniface Rutikanga yavuze ko izi drone zo zizajya zifashisha mu bindi birimo gucunga umutekano, kubungabunga ituze rya rubanda no kurinda ibintu byabo. Zizongeraho ko kugenzura iyubahirizwa ry'amategeko y'umuhanda. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda ICP Boniface Rutikanga yavuze ko izi drone zo zizajya zifashisha mu bindi birimo kubungabunga ituze rya rubanda no kurinda ibyabo. Iyi Trade News ku gihe muhisemo gutangira gukoresha indege nto zitagira abapilote mu gucunga umutekano wo mu muhanda. Ubu Rutikanga, turi mu rwego rwo kugira ngo polisi inoze serivisi zayo, itange ubutabazi bwihuse bushingiye ku makuru meza kandi yabonekeye ku gihe. Mu gihe dushaka gukora neza, gutanga ubutabazi ku gihe bushingiye ku makuru meza, birumvikana ko tuzajya kure y'ibikoranabuhanga kuko ari kimwe mu bifashisha kugira ngo izi serivisi zitangwe neza. Haba hari ibibazo cyangwa imbogamizi zihariye zatumye muhita mu gukoresha drone, nta mbogamizi zidasanzwe. ni umurongo w'igihugu wo gukoresha ikoranabuhanga mu buryo bwo kwihutisha serivisi no gukora kinyamwuga. Natwe turi muri iwo mujyo, ntabwo tugomba gusigara inyuma. Ariko none birumvikana ko abanyarwanda bakeneye serivisi nziza n'ubutabera bwiza bwihuse. Ibyo byose kugira ngo tubikore ni uko tuba tubona amakuru yihuse, natwe tugatabara ku gihe. Birumvikana rero ko ikoreshwa ry'ikoranabuhanga ry'indege zitagira abapiloti ari kimwe mu bisubizo tuzageraho. Ese hari ibikorwa
ese hari ibikorwa byigaragaza by'izi ndege nto mwakoze? Umwaka urashize aho twakoraga ibikorwa byo kubungabunga umutekano mu birombe by'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, ariko none tureba abacukura mu buryo butemewe hirya no hino mu misozi aho abantu batagera cyangwa ngo imodoka zihace. Twifashishije utwo tudege tutagira abapiloti kandi tukaduha amakuru, tukagenda tubikurikirana ibintu bigasubira mu buryo. Ikindi ni mu bihe bya COVID-19 aho zifashishije mu gukwirakwiza ubutumwa mu buryo bw'amajwi kugezwa zigeragejwe kandi zigakora neza. Rero kuba twanazikoresha mu gucunga umutekano wo mu muhanda birahari. Zizajya zikoreshwa mu zihe gahunda za polisi? Icyo navuga ni uko abantu barebera mu guhana abarenze ku mategeko cyangwa amabwiriza agenga umuhanda cyangwa abakoze amakosa, ariko hari no mu rwego rwo gutanga amakuru aho ushobora gusanga nk'ikamyo zafunze umuhanda tukaba twabona mbere, hanyuma tugakora ibikwiriye abantu badakererewe cyangwa ngo turindire guhamagarwa. Hari n'ikindi cy'inkongi. Drone ishobora kubona nk'ishyamba cyangwa inzu bishya, itanga amakuru abantu bagatanga ubutabazi bukwiriye. Ariko none abakora amakosa yo mu muhanda aho tubona cyangwa tutagera, birashoboka ko yatubonera tukaba twahana cyangwa tukanigisha. Muri make ziteganywa gukoreshwa mu gucunga umutekano, kubungabunga ituze rya rubanda no kurinda ibintu by'abantu. Trade News yakomeje imubaza ngo ku bijyanye n'umutekano wo mu muhanda zizakorana gute n'uburyo busanzwe bwa kamera na polisi? Ubwazo zifite kamera, ubwo ikindi ni uko haba hari ahantu hakusanyirizwa amakuru, zizajya ziduha amakuru atuma dufata umwanzuro kandi turushaho kunoza inshingano zacu. Mu gihe mwatangiye kuzikoresha muzahera hehe? Birumvikana ni igihugu gifite imihanda myinshi kinini, ntiwahita ubona utudege dukwira ahantu hose icyarimwe. Rero icyo gihe aho dukeneye cyane niho hageza zizajya zishyirwa mbere. Nta mpungenge ko izi drone zizavogera ubuzima bwite bw'abantu. Icya mbere, ku mutekano w'amakuru bwite y'umuntu, hari itegeko ryerekeye kurinda amakuru bwite n'imibereho bwite by'umuntu rizajya rikurikizwa nk'uko bisabwa. Ikindi, hari itegeko n'amabwiriza bigenga igikoreshwa ry'utudege mbere y'uko kazamurwa. Hari ibigomba gukurikizwa birimo gusaba uburenganzira kugira ngo ibyo ugaragaza yamara guhabwa uburenganzira ukayigurutsa. Ikindi noneho ugomba kureba niba nta bindi bikorwa bihari bifite aho bihuriye no ku ngaruka. Niba hari indege iri buce aho igendera hasi, nabyo murabimenya kugira ngo hatabaho kubangamirana. Ikindi, ku mutekano wazo, drone nko kuba umuntu yayitera ibuye, ibyo byo ni nko imodoka ica mu muhanda bayitera ibuye. Ubikoze arakurikiranwa, ariko ku mutekano wazo nta kibazo kugeza ubu turabona. Mu rwego rwo kubaka icyizere mu baturage, polisi iteganya gukorana nabo binyuze mu bukangurambaga bugamije kubasobanurira ibyiza by'ikoranabuhanga ry'utu tudege tutagira abapiloti no gusubiza ibibazo bashobora kugira.
umuvugizi wa polisi y'u Rwanda Boniface Rutikanga yavuze ko ku cyemezo cyafashwe mu rwego rwo kwimakaza ikoranabuhanga mu mitangire ya serivisi ku murongo ya leta. Kumwe n'andi makuru turaguma tubagezaho kuri Trade News. Icyo dusabwa nuko wakora subscribe kugira ngo tujye tukugezaho amakuru agiye atandukanye ari kugenda avugwa hirya no hino nk'ubu nk'iri koranabuhanga uko ubona zajya rigenda ribereye abanyarwanda. Ni kaze rero kuri Trade News, tushimira wowe wakoze subscribe kugira ngo tube tubasha kubagezaho ibiganiro nk'ibi ngibi. Ciao ciao.